Ora Rwanda, tuje kuguhoza twibuka bawe. Never again genocide, no more genocide. Niyo mpamvu abawe twishyize hamwe Rwanda, tukwereka intimba twatewe n'inkovu z'amateka. Iyi ni imboni y'agahinda. Rwanda, ndimo ndaguhoza wowe mama. Rwanda, ni wowe mubyeyi nita mama. Imvura iragwa izuba rigacana, Imana yarirwa amahanga igataha i Rwanda. Yego, tukaba tubahaye ikaze mwebwe mukurikiye hip hop yacu, aho mushobora kuyumva munyuze kuri y@. Hip hop yacu @.com, ndetse no kuba mwanyura ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye nka Facebook, Twitter, YouTube, ndetse n'ahandi, ni ukwandika ijambo hip hop yacu. Rero muri iyi minsi tumaze iminsi twiyibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi, tukaba kuri hip hop yacu twari dufite umwanya wa tuganire, aho twaganiraga n'abantu bagiye batandukanye bafite aho bahuriye cyane cyane na showbiz, cyangwa se bafite aho bahuriye n'imyidagaduro, aho bagendaga batubwira bimwe mu bintu bigiye bitandukanye, aho bagenda batubwira n'ubutumwa bamwe mu bahanzi baba batigiribwa nabo bakayenda badusobanurira icyo bashakaga kuvuga mu ndirimbo. Rero mu kanya turaba dufite ku murongo Glory Majesty, reka twumve ho gatoya iyi ndirimbo ye yitwa Imboni, irimo ya Glory Majesty, irimo aba artist bakora hip hop hano mu Rwanda. Reka twumve Glory Majesty ndetse n'abandi. Mihanda yuzura amaraso, mutima wuzura intimba, gusa ntiryari iherezo. Imyaka ishize ari myinshi twiyubatse gushyashya, impano y'urukundo mwadusigiye ntisaza. Rubyaro rwanyu mwasize rwabahesheje ikamba, ubumwe nibwo buturanga. Yes, nkuko twari tuvuze ko tugiye kuba twaganira na Glory Majesty, akagira byinshi atubwira, cyane cyane dore ko afite indirimbo yitwa Imboni y'agahinda, akaba hari byinshi ari bugende atubwira muri tuganire y'uyu munsi. Glory, amakuru ni meza bro. Muri ibi bihe Glory, nahe makuru mashya? Ibihe turimo byo kwibuka bosha, ntabwo navuga ko ari iteka tubaho yadukomeje, ariko abanyarwanda babuze ababo babaga muri Jenoside, nifatanyije n'urubyiruko igihugu cyacu mu nzira turimo y'amajyambere. Yego, Glory nk'umuhanzi ubona ari uruhe ruhare nk'umuhanzi afite mu kurwanya Jenoside? Afite mu kurwanya Jenoside n'uruhare runini cyane, kubera urabizi muri biriya bihe bya abahanzi benshi ngurira abandi bantu kwica abandi bantu, kubera umuhanzi yumvwa n'abandi bantu benshi, buri message atanze mbi igira effect mbi ku bantu bagerageza kumva umuhanzi. Ubwo wumva nk'umuhanzi, niba uri umuhanzi ugerageza kuba positive, umuhanzi ugerageza kuba yatanga ubutumwa bwiza bwubaka Abanyarwanda. Urabizi twaba abahanzi twumvwa n'abantu benshi cyane, dufite rero umumaro mwinshi cyane muri sosiyete wo kuba twahindura sosiyete. Niba harabayeho abahanzi bakangurira abandi kwica abantu, urubyiruko kwiteza imbere nanone, urumva umuhanzi afite role ikomeye cyane mu bintu byatuma. Yego Glory, tugarutse kuri iyi ndirimbo yawe yitwa Imboni y'agahinda, ni ubuhe butumwa washaka gutambutsa muri iyi ndirimbo wahurijemo abahanzi bagiye batandukanye mukora injyana imwe ya hip hop? Ndi umuntu ufite imyaka myinshi ku buryo navuga ngo imboni yanjye yabonye ibintu byinshi bineye agahinda, ariko nishyizamwe n'abanjye kuba ni ikintu nagerageje gukora abandi baraperi badakora. Abaraperi benshi ubutumwa basohoye burasohoka bukumvikana, ariko nta baraperi na bamwe bifata ngo bihuze ngo bakore nk'indirimbo nk'iriya yo kurwanya Jenoside, yo kurwanya ibintu nka biriya byabaye ku Banyarwanda kugira bitazongera kuba. Kuba twabaraperi twumva n'urubyiruko rwinshi cyane, kandi nitwe bantu ba mbere twakagombye kuba turi gukina muri Big Role yo guhindura. Niyo mpamvu nahise Imboni y'agahinda, hari ukuntu twakuze tubona amahano yatubayeho, ugakura
ukumva ubara kubwihingo ubu wamaze kugiraho nyogosenge cyangwa bukakubwira wigeze kugira musaza wawe ariko ntago wenda wigeze kugiraho umuturanyi ntago wagize amahirwe kumubona ukababaza byagenze gute bakaba bakubwira ibintu byabaye noneho ndeba muri amateka yashize twaciyemo ibyo amateka twaciyemo uburyo yari ameze nibwo nazanye titre ni agahinda kubera hari abantu benshi ntabwo ari titre hari abantu benshi ari ibihigwa y'agahinda niyo mpamvu nahise imboni y'agahinda umuntu wese agize chances zo kureba ibintu byabaye ku banyarwanda bimutera agahinda yego glory tugana ku musozo ni igihe message waha abanyarwanda muri ibi bihe turimo byo kwibuka message naha abanyarwanda twiyubake twiyubaka niba dufite ibihe twaciyemo uko nakoze indirimbo yitwa imboni y'agahinda ntabwo nifuza ngo dukomeze tugire agahinda dukomeze tugire imboni y'agahinda ahubwo ibyo twabonye bitwigishe biduhe imbaraga zo gushyira mu kubera muri biriya bihe twari turimo ibindi bihugu byose bitari bidukikije message naha abanyarwanda cyane cyane urubyiruko twebwe urubyiruko ni twe imbaraga z'igihugu ni twebwe tugomba gushyiramo imbaraga nyinshi kugira ibintu byabaye ntibizongere kuba ni twebwe generation ni twe generation yahawe urumva tuzabihereza indi generation ni ukuvuga uri kunyumva neza bro alo ndakumva tugomba kwibuka twiyubaka kandi tukigira ku mateka yacu tugaharanira ko genocide itazongera ukundi urakoze cyane Glory turagushimira cyane ku kiganiro tugiranye dushyize imbere kwiyubaka nibaza byari ya major agahinda kakanyegura ntiko ko Rwanda rwarashavuye ariko ntiyari iyo mperuka nzahora nunamira bagwe bahaburiye ubuzima igikomerekeje burya ni nacyo gikomeza umutima no more conflict no more cries no more haters say never again genocide yego tukaba tugushimira Glory kubw'umwanya uduhaye tukaba twaganira aho watanze ubutumwa bugira ati tugomba kwibuka twiyubaka kandi twigira ku mateka yacu kandi turwanya ko genocide yazongera kuba ukundi rero tukaba tubashimira mwebwe mwari muduteze amatwi muri gutwumva kuri hip hop yacu muva munyuze kuri y@akadomo hip hop yacu akadomo.com ndetse no kuri YouTube channel ni hip hop yacu dukomeje kubashimira cyane tubwira ati twibuke twiyubaka ni aho gutaha rero muri tuganire by'ubutaha murakoze cyane nta mututsi turi mwishisha imwe imbaraga z'igihugu na wadutanya bya bibondo n'inkumi ntitwabyibagirwa n'amateka ni nisoma ibihe byose harabaye ntihakabe n'ibizongera twubaka u Rwanda maze twemeza amahanga